nyuma yaho mu minsi ishize ibiciro bya essence byazamukanye umurego nk'uya saa 11 ubu noneho ikiguzi cya essence kiri kuzamuka kurusha uko ibipimo bya covid byiyongeraga. Turashize mugenzi wawe wakwirataga ngo afite imodoka, mu gitondo mushobora guhura agiye kuyiguranisha ngo bamuhe amakara ngo ibiciro bya essence byiyongeye, iyi modoka iguranwa amakara. ariko hari nashonje. Moto ya Sipira abagenzi bitaga umugenera atashe, ubu ngo bari kuyibonamo ubwiza buruta bw'umukobwa ufite nyashi. Abatwara moto zikoresha essence ubu ngo kubona yo kuverisa biramusaba kutarya agahekenya injugu ubundi akarenzaho amazi y'imvura nayo adasaba kuyagura. mama yangu Baca umugani ngo satani yaguteye inzuki zaguhaye ubuki uzibona minyo. gasubiremo gukana. Moto za essence abantu birukiragaho bari guhunga Sipiro, ubu nizo abantu bari kubona bakazitera uw'inyuma bagahita birukanyira kuri Sipiro. Igiciro cya essence ngo cyazamutse nka cya kiyoka bita ingugunyi gikunze gufata mu mihogo y'abakecuru. Ngo abakecuru hari uyo kabita ingugunyi rukunze kuzamuka nk'iyagatera rukabaguguna mu muhogo. Ibiciro bya essence nabo ngo byazamutse nk'iyagatera biva ku 2300 bigera ku 1900 hafi 3000. Gusa ibya essence kubibwira Sendege ucuruza moto za Sipiro ngo ni nko kubwira Musenyeri ngo asalamu alaikum. Gusa kuko umunyarwanda yavuze ngo inshuti nyanshuti yibona mu byago, Sendege ya Emile ucuruza Sipiro nawe ngo arahamagarira abamotari bose bananiwe na moto zikoresha essence kuba baza akabihera Sipiro zikoresha umuriro w'amashanyarazi ubundi bagatanga make andi bakazayamwishyura bayabonye. Moto ya Sipiro Sendege ya Emile aguha ibifite umutekano usesuye ku buryo Kanyagari yayikozeho bahita bayimufatana atararenga umutaru. Ifite GPS bahita baterakinga ku kanya bakamenya aho iherereye hose ndetse n'uyifite. Umumotari waguriye moto ya Sipiro kwa Sendege ya Emile ngo abagenzi bari kumwuzuraho muri kaburimbo kagira ngo ni umwami w'inzuki. Ubundi akaririmba iz'amashimwe mu gihe abatwari zikoresha essence ngo bari kuririmba urwo babonye. Babakobwa b'ibizungerezi bafite nyasha ariko babakene, igihe n'ikigo mutege moto zitazababwira ngo ngize amafaranga essence yarahenze kandi zifite umufariso mwiza uzaterekaho nyashi zikagenda zidedera. Izi ni moto zurira imisozi zikanayimanuka kubera ko zifite vitence ifite imbaraga zikanagira feri ifunga ku buryo idashobora gupfa gucika. Ayo mafaranga wita make wicaranye mu rugo nureba nabi barayakwiba kandi nyamara muri Sipiro M1 M2 cyangwa M3 nto buri imwe muri zo wigondera. Icyo ugomba gukora ni uguhita wirukanyira mu Giporoso ku cya Mitsingi ahateganya na Hilltop Hotel. Ukihagera urahabona icyapa kinini cyanditseho Sendege ya Emile, uhita winjira murasangamo moto za Sipiro nyinshi ku buryo uragira ngo harimo n'iyasu. Ukimara kuyigurura itwitahana ku buryo n'amafaranga wishyura inzu ushobora kurara uyakoreye no munsi. Ishimira Sendege ya Emile kuko agiye kuguha moto ya Sipiro y'inzozi zawe itazaguteza abagenzi uhengeka buri kanya ngo essence yashizemo. Urambabaje niba ujya guprintingisha ahantu bakaguhenda bakabikora nabi kandi bakagutinza. Urambabaje niba ufite isoko ryo guprintinga cyangwa ufite amaproje manini ariko ukaba warabuze aho babigukorera neza. Urambabaje niba ufite business ariko ukaba nta kashugira, nta byapa bikuranga, abakozi bawe bakajya mu kazi bambaye imyenda itari amazina ya company yawe. Urambabaje niba nta mafoto meza ari muri kadira amanitse mu nzu yawe kubera ko bakubeshye ko bihenda. Urambabaje kandi niba ufite jezi y'umukinnyi w'umupira ukunda ariko akaba nta mazina ye cyangwa nimero ye byanditseho kubera ko bakubwiye ko bihenda. Ushobora kuba hari ikintu wifuza kiri mu Bushinwa ushaka kugitumiza ariko warabuze gutumayo. Muri Global Design and Printing Solution Limited niho babikora neza kandi ku mafaranga make kandi bakabikora vuba. Bakora banners, bakora flyers, bakora stickers, bandika ku bikombe, bakandika ku macupa, bakandika ku t-shirt, bandika ku mitaka, bakandika ku magurude, bakandika ku matasi, igikoresho cyose kibaho cyakwandikwaho bacyandikaho kandi ku mafaranga make. Umwihariko wabo nuko bagukorera icyapa gifite uburebure cyangwa ubugari wifuza. Ibigo by'amashuri, ama equipe, amakampani akomeye mugomba kwibaza ngo mwari mubayeho mute mutaramenya Global Design and Printing Solution Limited. Bakwandikira ku mwenda cyangwa ku gikoresho cyawe bigasa nkaho wakiguze cyanditseho. Abakorera mu mujyi wa Kigali imbere y'inyubako ya City Plaza, mu nyubako nshyashya ya Unify House muri foro ya 3, umuryango wa mbere uvuye kuri Esanseri inyuma ya TDMIR. Abagane bakwandikire ku mwenda, bagukorere logo, bagukorere kashe, bagukorere icyapa cyamamaza cyangwa se bagukorera afishe niba ufite igitaramo. Hamagarizo nimero barakwakira nayo mbi bagukorere ku mafaranga make gusumba bare kuba natinze kubikubwira. Utekereza icyo wumvishe ko bamwe mu bayobozi bakomeye b'igihugu bari kugenda mu mabisi bataye imodoka zabo mu rugo? Uba wiyumva ute iyo banyabastari bakomeye bari gusiga amamodoka yabo bagatega moto za Sipiro? Icyo utekereza ntacyo umbwiye, nta nicyo nzi, nta nicyo nshaka kumenya. Gusa icyo nakwizeza ko nuko mu minsi iri imbere ikirenge cyawe kigiye guhinduka ipine kubera ko essence byabaye ibindi. Bwa mbere mu mateka abanyira amamodoka bagiye kuyasubiza ku isoko bidatewe n'ubukene, inguzanyo y'abanki cyangwa ibindi, ahubwo bitewe n'uko igiciro cya essence kiri kwikuba. Ubu mu minsi iri imbere ufite akaguru kazima gatyaye ni urabasha gutabanyika.
mu gihe abantu benshi basekaga abanyacyaro ngo bagenda n'amaguru kandi bagakwiye gutega amamodoka n'amamoto, ubu noneho ibintu bigiye guhindura imirishyo. Gitsi Express igiye kwikuba inshuro nyinshi mu mujyi wa Kigali. Ibirenge by'abantu, ubushyuhe bwa kaburimbo bugiye kubibona. Ninde wari uzi ibi bintu mw'abantu? Ninde wari uzi ko byagira ahangaha? Ninde wari uzi ko intambara ishobora kubera muri Amerika, Iran na Israel? Ingaruka nyinshi zikaba mu bihugu byo muri Afurika harimo n'u Rwanda. Mu gihugu cya Tanzania, Perezida wa Tanzania imodoka zamuherekezaga yari yazikuye kuri 12 zigira 8, ubu ngubu zagabanutse zagiye kuri 4. Si ibyo gusa kubera ko mu minsi iri imbere zishobora kugabanuka zikaba nk'imwe cyangwa ebyiri cyangwa rimwe na rimwe n'ingendo zigahagarara. Bamwe mu bafite amamodoka yabo baragirwa inama yo kuzajya bayaparika ubundi bakagenda n'amaguru cyangwa bagatega moto zisanzwe, kandi nabwo moto batega akaba ari moto za Sipiro. Abatwara moto zikoresha esanse ubu ngo akabo kashobotse uko bafataga ba Sipiro, aba Sipiro nabo niko bagiye kubafata. Ubu mugenzi ari kubona moto ikoresha esanse akabona nta kintu yavugana nayo kubera ko ibiciro byo bakoresha esanse ngo bari kugenda babikuba kenshi. Niyo mpamvu umumotari umeze neza ni umumotari utwara moto ya Sipiro. Guverinoma y'u Rwanda igitangaza ko ibiciro bya esanse byiyongeye, hari abahise bashaka guprofitira mu kavuyo buriza ibiciro by'ibicuruzwa bacuruzaga, nyamara ntaho bihuriye na esanse na peteroli. Abacuruzi b'ibirayi bamwe na bamwe bari gufatwa bongeje ibiciro bacururizagaho, ndetse n'abatwara abagenzi mu modoka za rusange bagafatwa bari kongeza ibiciro, nyamara ibyo bintu sibyo. Ushobora kuvuga ngo ibiciro by'ibintu byiyongeye ugaprofitira mu kavuyo, bikaba bishobora kukuviramo ibihano byuko bacibwa amande cyangwa se ukanakurikiranwa n'inkiko. Niba ucuruza ibirayi uraza gusobanura niba ibyo birayi ucuruza bihingwa mu muyoboro wa Hormuz unyuzwamo esanse na peteroli. Imodoka zitwara ibirayi n'indi myaka cyangwa se zitwara abagenzi, inyinshi amakamyo atwara ibicuruzwa abivana ku byambu, zose zikoresha mazutu. Ni ukuvuga ngo niba imodoka zitwara ibicuruzwa n'izitwara abantu benshi zikoresha mazutu, ni gute uravuga ngo urongeza ibiciro by'imodoka zitwara abantu? Ibyo nibyo leta ikangurira abantu, ikababwira ngo niba leta itakizaho igiciro runaka ntukwiye kwifata ubwawe ngo wongeze igiciro, kubera kuko nguko ni ukwica amategeko kandi ugomba kubihanirwa. Ibiciro bya peteroli kandi na esanse byiyongeye nyuma y'uko Amerika yatangaje ngo ko habaye agahenge hagati yayo na Iran. Gusa Iran irabinyomoza ivuga ko nta gahenge kariho, bo bagomba kurwana mpaka Amerika yicujije impamvu yabateyeho. Izi ngaruka zose zigendanye n'ibikomoka kuri peteroli izaje nyuma y'uko umuyoboro wa Hormuz wanyuzagamo peteroli ku ruhando rw'isi wangiritse, ndetse na peteroli yavagamo ubu ikaba yarabaye nkeya. Abari mu gihugu cya Iran mo imbere kuri bo esanse ngo ni nk'inda ku mutindi. Mu gihe isi yose iri kuboroga ngo yabuze esanse, muri Iran ngo esanse bari kuyikwikiza amasuka indi bakayoga. Ibihugu bituranye na Iran nka za Pakistani ikigerageje kugaragaza ko gishyigikiye Amerika nacyo bahita bagifungira amayira. Nk'uko bigenda bigaragara, bimwe mu bihugu byo hanze cyane cyane mu bihugu by'Abarabu, abakozi ba leta basigaye bakorera mu rugo. Hamwe amashuri n'isengero byarafunze, ndetse na serivisi zitari iz'ingenzi zirahagarara, hasigaye serivisi z'ingenzi gusa. Serivisi zikoresha ibinyabiziga ni nk'ibitaro cyangwa se ubutabazi bw'ibanze ndetse n'inzego z'umutekano. Abandi bakozi ba leta basanzwe abenshi bategekwa gukorera mu rugo. Ibintu byarakaze kubera ko esanse ziri mu bihugu ziri kugenda zishiramo. Ibihugu byinshi bifite impungenge z'uko ngo esanse ishobora gushira burundu, kuriyo na esanse yakoreshwaga mu buryo bw'ubutabazi nayo ishobora gushira. Umuvugizi wungirije wa guverinoma Uwera Jean Maurice yashyize ubutumwa kuri X cyangwa se kuri Twitter, abwira abantu ko ngo hari ubukwe bari bagiyemo we n'inshuti ze, ariko ngo biba ngombwa ko batega bisi kandi ngo kugenda muri bisi nta kibazo. Hati twasize amamodoka mu rwego rwo kuramira esanse kugira ngo esanse itazaba nkeya mu gihugu, tutitaye ku buhangaje dufite nk'abayobozi bakuru b'igihugu, birangira tugiye mu modoka rusange kandi nyamara twayigiyemo nta kibazo. Ati usibye abageni bonyine bagiye mu modoka bwite, naho ubundi twebwe twagiye mu modoka rusange tugenda tuniganirira ubona nkaho nta cyabaye. Umuntu yahise aza muri komenti aramubwira ngo iyo gahunda ni inyamibwa, ngo iyo abantu bose babigenzaga gutyo abafite amamodoka bajya muri gahunda zitari iz'ingenzi bakagendera hamwe. Byibuze ngo iyo gahunda ikomeje gukurikizwa, gusesagura esanse bikoreshwa mu bihugu byagenda bigabanuka. Ni ukuvuga ngo mu muhanda ntabwo hagakwiye kujyamo imodoka imwe itwaye umuntu umwe, nyamara iyo modoka yatwaye esanse, iyo esanse yashoboraga gutwara abantu barenga 10.
niba uri kugenda mu modoka si ngombwa kuyigendamo wenyine, wagakwiye gufata abagenzi bawe ukabaha ifuti kugira ngo wirinde gusesagura esanse. Abatwara moto zitari z'amashanyarazi ubu ngo bafite agahinda gakabije, abenshi ngo moto bashobora kuba bagiye kuziparika cyangwa bakazisubiza ba nyirazo ubundi bagashaka indi mirimo. Niba esanse mu gihe gito ivuye ku mafaranga 1600 cyangwa 1700 ikaba igeze ku bihumbi hafi bitatu, ubwo ni ukuvuga ngo mu gihe kitarenze umwaka umwe esanse yikubye hafi kabiri. Ibyo kugira ngo umumotari abyumvishe umugenzi biragoye. Si umugenzi gusa, kubera ko ari moto zikoresha umuriro w'amashanyarazi, umugenzi ntago azajya gutega moto iramuca 2500 nyamara harawe yakageze agendeye 1000. Niyo mpamvu bafite moto zidakoresha umuriro w'amashanyarazi ngo akabo gasa nk'akashobotse ibintu byabakomeranye. Isaba gusa kubera ko n'abafite imodoka zitakoresha umuriro w'amashanyarazi nabo ibyabo byakomeye, ngo abenshi bari kuziparika. Ntabwo ari kuyiparika kuko adafite ubushobozi, ahubwo ari kuyiparika kubera ko mu minsi iri imbere leta ishobora kubyinjiramo ikazajya igenera abantu esanse bagomba gukoresha ku munsi, ku buryo nawe ugomba gusesagura esanse. Hari amakuru avuga ko kandi nubwo mubona ibiciro bya esanse biri kwiyongera, ngo ntago bigarukira aha gusa, birakomeza byiyongere mpaka kugeza igihe byangiritswe muri Iran, za Israel na za Amerika byongera gusubira ku murongo, umuyoboro wa Hormuz ukongera ugafungurwa, esanse ikongera igatambara ku isi hose. Naho ubundi ngo mu gihe bitaragenda gutyo ibiciro bya esanse n'ibikomoka kuri peteroli byose bizakomeza bizamuke mpaka ababishoboye ngo batangira kuyoboka iyo mu bishanga ndetse no mu mashyamba bakajya gusenya udukwi two gucana. Ngo abakoresha gaze ni ukuyikoresha bigengeseye, bakazajya batekaho ibiryo by'ingenzi gusa. Ngo umuntu wafataga ibishyimbo akabiteka kuri gaze, uwo ngo agiye kwicuza impamvu yabikoze, kubera ko ubu gaze nayo ibiciro byayo biragenda bikomeza kuzamuka. Ninde wari uzi ibintu mwabantu mwe? Ninde wari uzi ko isi izagera ahangaha? Ibihugu bikomeye ku isi n'akataraza bizakazana. Ibihugu by'ibihangaje ku isi ibyo bikomeje gukorera isi nibyo biri kugira ingaruka kuri ba rubanda rugufi. Abatuye ibihugu byo ku isi ariko kandi bakaba bafite ubushobozi bukeya, bose bakomeje kubihohotererwamo kubera ko ibihugu binini bikomeza kubikandamiza. Izi ngaruka zose nyinshi ziterwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigize umuyobozi w'isi, zishotora ibihugu byose byo ku isi zishaka kubibuza umudendezo, zigendeye ku nyungu zifite mu kubura umudendezo kw'ibyo bihugu. Amerika yishe Muammar Gaddafi wari ugiye gufata umugabane wa Afurika akawushyira ku murongo akawugira paradizo. Niba yuko babonye ko umugabane wa Afurika ushobora kuzayobora isi, Abanyamerika bahise babyivangamo, bivanga muri leta, bangisha ubuyobozi abaturage. Muammar Gaddafi abaturage bagira uruhare mu kumwivugana. Si ibyo gusa, kubera ko ni mu bihugu nka za Syria, za Arabia Saudite byarangiye Amerika yivanzeyo, ba Osama bin Laden, ba Saddam Hussein bose baricwa. Nicolas Maduro muri Venezuela nawe aherutse gushimutwa. None Amerika yashaka kwivanga no mu bya Iran, bafata perezida wa Iran baramwica, ariko wagiyeho noneho ngo ararushubukana wari uriho. Niyo mpamvu ngo bakomeje kuzongwa. Amerika yarizi kwirangije diro ubwo yicaga perezida wa Iran, ariko umuhungu we wagiyeho ngo nawe afite amakare, ntago bashobora ngo kumuyoboza igitugu. Mojtaba Khamenei uyobora Iran yavuze ko ngo mu byo atakora harimo gutinya Amerika, ngo Amerika ntashobora kuyitinya. Niyo mpamvu ngo nubwo bari gutangaza ko bagiye kujya mu biganiro, ngo we ntabyo yemeye. Ati bazicuza impamvu bangamyeho ibitero, kandi mu gihe igihugu cyanjye kitarasubira mu mutekano uhambaye, nanjye nzakomeza mbaraseho. Ubu isi yose irakomerejwe, si u Rwanda gusa, si Afurika gusa, si Amerika gusa, si Uburayi gusa, ahubwo ni ku isi hose. Ibihugu byose birahangayitse. Isi iri gukomeza kwangirika mu bwiza ikaba mbi, ariko kandi ubukungu bwayo nabwo bukagenda burushaho kuba bubi. Ujya wibaza impamvu umugore wawe guca inyuma bikakuyobera, nyamara no kutamugerera ku byishimo yifuza. Muri make akabariro kabone nk'aka inkoko. Umugabo wawe yaragutaye kubera kutagira amavangingo nk'abandi bagore. Ufite inyatsi ku buryo icyo ukoze cyose kitagenda, wanacuruza bigahomba. Uterwa ipfunwe n'ingano y'umubiri wawe kubera ko urabyibushe cyane cyangwa ukananuka cyane. Ufite inkovu ku mubiri yanze gukira cyangwa waritukuje ntibyagenda neza. Ujya mu mihango ntikame cyangwa wabuze imihango burundu. Urwaye igifu, diabete, impyiko, rubaga impande, amarozi y'amatomika n'amahuherano cyangwa amatererano. Reka kwiheba, kuko hari muganga waje nk'igisubizo kuri ibyo byose. Ni muganga w'inararibonye utanga imiti yizewe kandi yujuje ubuziranenge. Atanga imiti yongera akanyabugabo ku bagabo, amavangingo ku bagore, abakobwa bajya mu mihango ntikame cyangwa babuze imihango burundu, abafite imyatsi zo gukora ntibigende, abafite amakimbirane mu miryango bagira inama, abafite umubyibuho ukabije cyangwa bananutse bikabije, ababaswe n'ibiyobyabwenge, kwikinisha cyangwa izindi ngeso zishobora kwangiza ubuzima bwabo, abafite inkovu zidakira, abitukuje bakazana amabara ku ruhu, abarwaye indwara zabazengereje babuze imiti bavura nka diabete, igifu, umwijima, ibihaha, imitsi, impyiko, umutwe udakira, umunaniro uhoraho kandi ukabije,
abarwaye amarozi yaba amatamikana, amahuherano cyangwa amatererano, abo bose abaha umuti kandi ubavura neza. Umwihariko w'uyu muganga ni uko afite imiti akura impande zose z'isi. Ubwo ni ukuvuga ngo igihugu cyose waba uherereyemo ku isi umuti awukugezaho kandi mu gihe gitoya ku mafaranga make. Akorera mu gihugu cyose ariko by'umwihariko mu karere ka Ngoma niho afite icyicaro gikuru. Kuba utari umuzi nicyo cyatumaga wiheba ukibwira ko ubuzima bwawe bwarangiye, nyamara kuva aka kanya ugiye kuva ibuzimu ujya Hamagara iyo nimero mwivuganire, umutekereze uko ikibazo cyawe giteye, aho waba uri hose ku isi arakigukemurira kandi mu gihe gito. Uramutse utari mu Rwanda, umwandikira kuri WhatsApp mukavugana aho waba uherereye hose ku isi, akugezaho umuti kandi mu gihe gito ku mafaranga make. Reka gutekereza byinshi, wowe muhamagare muvugane gusa ibindi babimenya mwavuganye. Tandukana n'abateka mitwe bakwizeza ibitangaza bakagutenguha, ugane muganga ufite ibyangombwa kandi